Miriwe, amazina yanjye ni Umutoni Grace, uyu munsi ngiye kubigisha uburyo wakora week cyangwa plante cyangwa pepwick yawe wenyine mu rugo. Ubwo ikintu ukenera cya mbere na mbere ni crochet. Crochet nk'uko muyibona aha ngaha, iyi crochet iragufasha cyane kugira ngo ubashe kwinjizamo imisatsi, kugira ngo ubashe kwinjizamo menshi. Ikindi ukenera ni menshi zimeze gutya, hari ubwoko bwinshi. Njye iyo nahise nimeze gutya isa shokola kandi nayikunze cyane, nta gibriya cyane kwa kundi nk'ama menshi. Ifite na texture nziza, sinzi niba muri kubibona neza. Imbere hashushanyijeho crochet bihita bigaragaza ko ari iyi ngiyi, wayibona ahantu hose. Uyifunguye uhita ubona ko harimo nyinshi, ni nyinshi pe cyane, irahagije. Ntabwo ari plante imeze nk'ama menshi, urabibona ni nziza cyane, irikoye cyane, mbese nayikunze. Ikindi kintu ugomba kuba ufite ni ingofero. Ni akantu kameze nk'agafire, ndabizi murakazi mwese, ariko aka kantu ko kari spesiyale kuko kakorewe gukora ama perruk. Wakabona ahantu hose, kagura make cyane, kagura igihumbi cyangwa bibiri biterwa n'aho waguriye, ariko uri kumva ko bidahenze. Nyuma yaho ugomba kuba ufite sizo. Njye mfite sizo nini iri bumfashe gukata size nshaka kuri iyi menshi yanjye. Reka dutangire, ngiye kubereka imbere n'inyuma. Urambara neza. Inyuma ni ahangaha haba hari utuntu two gufunga, ni kugira ngo mbereke uburyo file iba imeze. Ubwo rero tugiye gutangira dushyireho imisatsi yacu ahangaha. Sisiteme nize yo kugira ngo mbashe kubona ikintu kiraho agafire. Mu gihe ngiye gutangira, nafashe ibitambaro, nk'uko mubibona ibitambaro byinshi cyane, mbishyira mu gakapu. Ngiye gukora umutwe, ni nka prototype y'umutwe. Uramutse ufite nk'umutwe wa wundi babika amapewe w'abaprofesiyonel, wawukoresha, ariko njyewe ntawo mfite. Niyo mpamvu iyi sisiteme ariyo nabonye ngiye gukoresha kugira ngo nikorere umutwe wanjye. Ni ukugira ngo mbereke ko ibi bintu bidasaba kuba ufite ibikoresho byinshi nyine. Nawe rwose mu gihe uri mu rugo, bigufata amasaha make utunganyije bebike yawe. Uri kubona ko utunganyije kwandika umutwe wanjye. Okay, reka dutangire noneho mbereka uburyo ni mu mpande. Aha ni imbere, ahangaha ni hagati. Ubu tugiye guhera inyuma tuboha. Inyuma rero njyewe kuko nshaka birebire, ariko iyo bigize birebire cyane nanone inyuma biba bibi. Ikintu tugiye gukora, tugiye gukatamo kabiri kugira inyuma bize kuringanira neza n'imbere. Winjizamo crochet gutya mu gatoboro kamwe, warangiza ugafata. Muri kubireba neza.
warangiza ugafata igisuko warangiza ugakura maze gukura uhita uzana cya gisuko ukakinjiza ukakinjizamo rimwe kabiri gatatu njye nkora gatatu kugira ngo bikomere kitazavamo uri kubibona ko bihita bimanuka byawe mu musatsi nzirika gatatu kugira ngo bitazavamo ugasanga perike yanjye ibaye nabi nzirika gatatu ariko bishatse bazirika kane cyangwa kabiri nk'uko bishaka urongera ukagira uruhande rwa cya gisuko uri kubireba neza ukinjizamo ukururira hagati ugahina kabiri ukakururira hagati gutya warangiza nkuko nabiberetse mbere muri kubona uko bimeze gutya gatatu kugira ngo igisuko cyawe gikomere bitazavamo kabiri gatatu ok ukazirika cyane urongera ugakomeza ukinjizamo bya bindi bisanzwe urongera ukinjizamo gutya urakomeza noneho ukarangiza umutwe wose reka tugire vuba byiza kurusha nuko nabitekerezaga muze kunyandikira muri komantera uko namwe mubibona uko bishimiye ukuntu bigenze ahubwo bigenze neza no kuko nabitekerezaga bigenze neza cyane kuko nabitekerezaga
style ya mbere nzajya sokoza muri iyi perruque ariko hari n'ubundi buryo wabigenza tuzashobora kwigira nya bijyanye nyuma ubona ko nta kibazo n'ibindi nabikora.